Nanone ikaze cyane kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu bahamagarwa, ushobora guhamagarwa na mwene wanyu, umuntu muziranye, mwiganye, mwabanye, mwaturanye, cyangwa se ari umuntu wa hafi mu muryango, mufite n'ubundi buryo mushobora kuba muziranyeho, ariko buri uko wakiriye telefone y'uyu muntu, buri uko umwitabye, uyumva ukuntu muri wowe. Hari abantu bahamagara bari gutongera abandi, bafite uburyo bari bafite ibyo bari gukora, cyangwa se igihe cyose akajya guhamagara isaha runaka. Ashobora kuba wenda mudatuye mu gihugu kimwe, akitwaza ko akajya guhamagara wenda tuvuge niba ari mu bihugu byo muri Afurika, cyane cyane muri East Africa, akajya guhamagara mu gicuku guhera saa sita kuzamura, agarukiriza ubundi saa saba n'iminota mike cyangwa saa munani atinze. Noneho agahora ahamagara iyo saha imwe, yitwaje ko wenda we uba nko ku wundi mugabane, mwebwe muba muri mu masaha ya mu gitondo, wenda tube ariko tuvuga ko yitwaza icyo kintu, kumbi we afite ibintu ari kugutongera muri ayo masaha. Mujye mwibuka ko abarozi ahanini nta saha badakorera, no ku manywa barakora, ariko cyane cyane batongera ari amasaha y'igicuku. Noneho buri uko wakiriye telefoni, mbega ni ibintu nawe wananiwe kurekura, ni ibintu wananiwe kwiyumvisha, urumva ni nk'umuvandimwe wamureka guteze. Hari ubwo uvuga utaharaho, nshobora kuba ndi kwibeshya, reka no gukeka, ari ukuntu umuntu agukorera ikintu ukabibona, ariko ukavuga uti reka da, reka no kugira icyo mvuga nicecekere, hato ntaza kuvuga ibitari ngombwa, ugasanga binduhije kuzabigarura burya ngo akarenze umunwa akarushya ahamagara, ariko kandi nawe ukaba ubibona. Gihamya wenda ukaba wayiyoberwa kubera uko uwo muntu umufata, kandi ntiwanareka kumwitaba, ariko byanze bikunze ukabibona ko ari we. Uyu muntu rero hari ukuntu nkunze kubabwira nti, aho kugira ngo ubuzima bwawe bujye mu kaga no gushwana n'umuntu, wahitamo iki? Ntabwo wahitamo kuba wenyine, aho kugira ngo ugire inshuti z'ingwizamurongo. Kuko uko mu buzima bw'umuntu hinjiramo abantu benshi, niko bamusigira ibikomere byinshi burya. Umuntu ugira inshuti nkeya ntabwo ntekereza ko agira abanzi benshi. Aha ngaha rero uyu muntu ntago bikiri ibintu byo kuvuga ngo nzajya mbigenza nte, nje kubabwira umuti, kandi aba bantu bareze rwose. Icyo dukeneye ni kimwe cya kane cy'agakombe k'ubuki, bwenda ni nk'ibiko nka bitatu cyangwa bine bitewe n'agakombe ufite. Ikindi ni uru rubuto rwenda gusa na pome rwitwa ikomamanga cyangwa se amakomamanga iyo ari menshi. Ikindi kintu dukeneye ni umucyayicyayi, lemon grass cyangwa se uko mwaba mubyita kose. Ikindi dukeneye ni ibishishwa by'amacunga. Ibishishwa by'amacunga ntabwo ari amacunga. Tugiye kubikora dute rero? Amakomamanga dushobora gukoresha abiri, icyo dukeneye ni udukombe dutatu tw'umutobe wayo bitewe n'uko wawukoze. Cyayicyayi dukeneye uduti twawo dutatu, turiya tuti twawo dutatu, naho amacunga yo abiri arahagije. Bikorwa gute rero? Ufata wa mutobe w'amakomamanga ukawutogosa, ni ibikombe bitatu, ugashyiramo bwa buki, ariko byiza kubushyiramo wateretse hasi. Gusa kubera ko ari umuti tugiye gukora, dushobora kwirengagiza yuko ubuki iyo bugiye mu bintu bishyushye cyane cyangwa bukabira, ubudahangarwa bwabwo bugabanuka, cyangwa se ibyo tubukeneyemo bigabanuka. Aha ngaha ni ugukora umuti. Gusa bubaye bugiyemo nyuma nabwo nta kintu bitwaye. Ikindi ugahita ushyiramo bya bishishwa by'amacunga, ugahita ushyiramo na wa mucyayicyayi, ariko byiza kuwuhonda tukaba nk'agakatsi, ukabishyiranamo ugatogosa, hanyuma ukareka bigasa ni
nibihora ubuki ukabona kubushyiramo wamaze guterura yambanje kuziko ushaka kubushyiramo mbere ariko byiza kubushyiramo nyuma hanyuma byamara guhora uwa mutoburaho ngaho nkuko usengera ifunguro rya ryo ryose ugiye kurirya cyangwa se icyo kunywa umuntu agiye kukinywa cyane ko uyu mutobe tugiye kubunywa ibi byose ni ibintu dukoresha mu buzima busanzwe nta kintu na kimwe kica kirimo uba urasenga wifashishije zaburi ya 10 hanyuma ukanywa akarahure kamwe ubwo ni umunsi wa mbere umunsi wa kabiri ushobora gukoresha wa mutobe wakoresheje mbere ukawubika iminsi ariko birumvikana ko mu bikombe bitatu by'amakomamanga ntago havamo akarahure ka buri munsi buri joro ugiye kuryama ugenda ureba uko ugabanya ikingenzi nuko bishobora kurangiza iminsi 9 imvange ifatwa iminsi 9 wa muntu niyongera muzambwira ikibaye ntago imitongere yishobora gufata mwakoze kubana nanjye uko nzigyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no kubandi ndabakunda cyane imana ibarinde.